n'ibyo byose wikora yabishatse ntiwabyemera. Umwuka uhumeka mu mazuru yawe uguhaye ibishatse wakuvamo. Ibyo byose ibyaha ugotomera nk'amazi. Bene data nshuti z'umusaraba, hari abantu bari mu itorero, hari abantu bari kuvuga Yesu, hari abo bita abashumba n'abapasiteri ariko ari nk'ibisiga. Kunyumva Uwiteka gushyigikire, Imana yera yo mu ijuru nizemere ko ubigikona gifasha abayeri y'umurimo. Promosiyo yo kuguruka bazajya kugerayo, bamwe baragejejweyo n'umwuka w'Imana. Umurimo wacu urarumbuka, kuvugana n'Imana ntibigombera umunsi wose ubwo benshi bazi ko Imana itakivuga, ariko Imana iriho kandi iravuga inarakora. Kandi twebwe impamvu tutisiga no kwitukuza ibyo byose tukagira isura karemano, bene data, ntago twitukuza kuko kwitukuza ni cyaha kizarimbura abantu. Ndababwiza ukuri, ubikora wese uhagaze ku ijambo rivuga ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa, babishakishe gukora ibyiza badacogora. Irimburamo amabuye mw'abagabo mwe, Imana yabarimbuyeho amabuye abagabo b'Abakristo, abagabo basenga b'abanyamwuka. Abenshi banywaga agatabi ntako bakinywa, abandi banywaga agacupa ka mitsingi. Bapasiteri n'abashumba ntacyo muzireguza, bavuga butumwa ntacyo, bahanuzi. Imana igezaho gutanga abagabo, nimudukize. Ikintu nari nkwiriye gukorera urutoki rwanjye nasize ni ikihe? Ko nari niringiye ko ruzera inzabibu. Ni ukuri kose yemwe we, niki gitumye abagore batanyurwa n'abagabo koko bakahitamo kubasambaniraho bararikiwe ubutunzi bw'isi butagira nyirabwo, agata umugabo ngo ni umukene. None kwimanije ije kubaranwa namwe, bene data, murishyura iki kabahize imihigo mugiye kongera guhiga indi bitagishobotse? Bari hirya no hino ku isi, ndabasuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Ni wa mukobwa Riziki Chantal kuri iyi channel. Ndabahereza nimero yanjye ya telefone 0788 71 3311. Muraho yemwe, muraho. Kubw'ibyo rero, bene data nshuti z'umusaraba, mbazaniye ijambo ry'Imana. Umwuka w'Imana ashimye ko ari ryo mbazanira, rivuga ngo turimo umwenda, turimo umwenda. Iryo jambo tugiye kurirebera hamwe, iboneka mu rwandiko rw'Abaroma igice cya 8 ku murongo wa 12. Turimo umwenda ni ijambo rivuga ngo nuko rero bene data turimo umwenda, ariko si uwa kamere y'imibiri yacu ngo dukurikize ibyayo. Amen. Nuwo murongo wonyine. Nuko rero bene data turimo umwenda, ariko si uwa kamere y'imibiri yacu ngo dukurikize ibyayo. Amen. Wakwibaza ngo ideni ifitiye Imana ni irihe? Kabandi yabahaye ubutunzi bwo mu isi, amazu, amamodoka, yebaba we, imirima, amasambu. Abandi barize, abandi yabahaye uburanga bwiza. Kandi wakwibaza ngo wabonye iki? Yabahaye abagore, abandi baha abagabo, bari mu ngo batekanye, weho ni ibyago gusa. Ariko iri jambo ritubwiriye hamwe twese, n'uwaba kamba yaba ari umushumba, yaba pasiteri, iramubwiye ngo ari mu umwenda. Nanjye uri kurivuga turimo umwenda, ariko si uwa kamere y'imibiri ngo dukurikize iby'iyi mibiri, ngo ahubwo ni ideni dufite hano hejuru aha mu kirere. Aha hejuru aha niho dufitiye Imana ideni. Bene data nshuti z'umusaraba, banza wibaza impamvu uvuka ukagenda ukakura ukabona ubaye mukuru, urubatse, ubaye umugore cyangwa umugabo, ingingo zawe zikicyuzuye, wambukiranya imihanda, nta modoka iraca akaguru, amaso atarameneka. Imana ikurinda gutyo, uyihemba ngahe ku kwezi? Uyishyura ngahe? Kuba udasara
umwuka w'ibisazi uyobewe ahantu uba, uyobewe ahantu urara. Satani ayobewe aho ushyira umusaya. Niki wakoze? Ese abasarabo ubarusha iki? N'ubwiza nyaburanga. Niko turi mu mwenda. Kuba batakuranda turi impumyi ngo ugende urandaswe. Aho impumyi ntugira ngo ni ibyaha zakoze. Abavukanye ubuhumyi suko bahemutse imbere y'Imana. Banza bibaze ngo ufite amaso areba akaba ari mazima, wakoreye iki Imana? We yishyuye iki? Kuri iri jambo rero turi mu mwenda, tugiye kuryinjiramo neza kugira ngo umuntu aze kumenya ideni afite, amenye impamvu ye ku isi, misiyo ye. Turabisoma tubisange mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya igice cya 5 umurongo wa 1. Haravuga ngo reka ndirimbire umukunzi wanjye indirimbo y'uruzabibu rwe. Umukunzi wanjye yari afite urutoki rw'uruzabibu ku musozi urumbuka, ararutabirira rurimburamo amabuye, aruteramo insina y'umuzabibu y'ubwoko bwiza cyane, arwubakamo inzu y'amatafari ndende, acukuramo urwina, nuko yiringira ko ruzera inzabibu ariko rwera indibu. Yemwe baturage b'i Yerusalemu mwe, namwe bagabo b'i Buyuda, nimudukize njyewe n'uruzabibu rwanjye. Ikintu nari nkwiriye gukorera uruzabibu rwanjye nasize ni ikihe? Ko nari niringiye ko ruzera inzabibu, niki cyatumye rwera indibu? Mwakire neza ijambo ry'Imana. Bene data nshuti z'umusaraba, mbere yuko ninjira muri iri jambo, hari abantu benshi bakunda kumbaza ikibazo ngo kuki nigisha amagambo akomeye gusa, kuki ngenda avuga amagambo ahumuriza n'ibitangaza. Aka kantu ndagira ngo ngasobanureho. Nigeze kukavuga impamvu bigeze kumpugura abantu benshi, bakajya bampugura, ntabwo nenda akagera ku YouTube atirizi kose. Ninjye natangiye kwigisha hagezweho ibitangaza, inyigisho zihumuriza, inyigisho rwose ziryoherera amatwi. Barambwira tubona uzabaho gute nutavuga ibitangaza, urumva uzabaho ute? Bakajya banyita amazina atandukanye, igishega bibiki byose mu mabiro, n'abandi bakozi b'Imana bagenzi banjye aho nkandagiye bampugura. Nza kwibaza atari ko aba bantu bose siko banyanga. Banyereka n'imirongo mu mabibiriye, ati ijambo ry'Imana riravuga ngo mubwire abantu banjye ibyururutse imitima. Nuko none riziki ngewe mbabwira nabi, ariko ibyo soma byanditswe muri Bibiliya, simvuga ibyanjye. Baramugura nza guhugurika, nigira inama koko nanjye yo guhugurika. Nuko riziki rero rimwe bantumira Gikondo Sejemu, ndabyibuka icyo gihe nagezeyo niha kwigisha ibitangaza. Dore ko afite n'ubuhamya, hari ibyiciro by'ubuhamya buryoshye harabagezaho. Vuga uburyo Imana yandwandiye mu Basilamu ngabatsinda Nyamirambo, avuga ko natutse intumwa y'Imana Muhammadi, teraniro rirafashwa. Mvuga n'agace ka Kabuate Kadirake, nzabibabwira kuri icano yanjye. Hari byinshi mbabikiye bene data nshuti z'umusaraba. Nuko ubwo noneho birangiye, teraniro ryafashijwe n'ubuhamya, babumva imbaraga z'Imana. Ngiramo ijambo rero ry'ibyururutse imitima, niha kuyururutsa. Kwajyaga bambwira ngo mubwire abantu banjye ibyururutse imitima, ngo nirurutse imitima. Hari naho najyaga kubwiriza, pasiteri akambwira ati rwose wihangane wigishe ku maturo, icya 10 n'ibindi, mbese ariko wururutse n'imitima. Ariko mbabaze bene data abankurikiye hirya no hino ku isi, basaba kururutsa imitima, ninjye wayimanitse? Hari uruhare nabigizemo? Areke njye nkora ibyo data ashaka kuruta uko mwebwe munsaba ibyo mushaka. Nuko rero nihakururutsa ya mitima. Basomera akajambo ko muri Yesaya, numva bambe muri Zaburi ya 12. Hari ijambo rivuga ngo kubwo kunyagwa kumunyamubabaro, kubwo gusuhuza umutima k'umukene, nonaha ndahagurutse ngiye gushyira mu mahoro wo bacurira inkoni. Dore ijambo ngo ryinjiremo burya kwigisha ibitangaza biroroha.
yo tikubwo kunyagwa ku munyamubabaro nugeramo ukuntu banyazwe, yo umubabaro benshi bafite, abanyazwa abagabo, abanyazwa ibyo bari batunze, amabutike yabo, kubwo gusuza umutima ku mukene. Ndabyinjiramo ti nonaha, tibwira mugenzi wawe ngo ni nonaha ntabwo ari ejo. Abantu mbaremamo imbese ihumure ry'uwo munsi, iteraniro rirakaba, hanuzi bajya mu mwuka, yewe mbona ibintu byakomeye. Narangije kubwiriza, umuntu ajya mu mwuka arahanura, sinari nzi ko Imana ishyeshyenga ihumuriza iteraniro, nanjye urumva yaranshimiye. Ariko ngo birangire mu gutaha, ntagakenze impamvu abantu birirwa mu nyigisho z'ibitangaza, abantu bakajya baza, abagore ati nafashijwe, ngabona umugore aje ari kurira, ati Imana iguha umugisha mukozi w'Imana, bambaye amafaranga, bampfunda amafaranga. Nibwo bwa mbere kuva nabaho nari mbwirije abantu bakamba amafaranga, bajya kutwakira ngo dusoze iteraniro, pasiteri tubundi wabagaye. Cyo gihe bamerekesheje, mbona bampaye agafaranga rwose. Natashye nihugura, ndavuga ni ntago nzongera kwitera umwaka, cya bintu buryo Imana irabishyigikiye. Bwari bucyari kuwa kane, njya kwa gatanu kubwiriza Kacyiru, naho nihakururutse imitima, boshye ari njye wayimanitse. Nuko naho ndahumuriza, iteraniro riraka, ryashoje abantu bampa ku gafaranga. Nuko naho bamerekeza neza, ngeze Nyabugogo, mpaha akaboga akanyama, ndatetse, ndariye ndahaze, ngo sengere kuryama, numva meze nk'igicucu, numva nta bwenge namba mfite no kubwira Imana ngo indinde muri iryo joro birananira. Burya nubona umenye gusenga, uzajya ubishimira Imana. Hari ababigerageza bikanga, n'umwuka w'Imana ushoboza umuntu. Buriya ni ukuri, ikintu cyose mukora Imana yo yabyemeye birakunda. Yemwe namwe ndaya musambana, n'Imana iba yashatse ko wemera kusayisha, yabishatse yagufatiraho mbariko. Nuko gusambana ntibikundi, ariko Imana itanga umudendezo inshuro nyinshi. Umuntu agakora ibyo ashaka, kuko nanone izi ko imbere hari y'urubanza. Ibi ngibi by'abasore bihindura abakobwa, nabonye hano i Kigali za Nyamirambo, abasore bari kwambara utujipo. Hari agasore twaciyeho kambaye igitenge n'akaribaya, nuko baragahamagara, numva undi yaragahamagaye ngo uraho Shantana, ko ngo uraho Shantana, ngo karame. Ayiga Mana we, yacumuje abagabo benshi, sinabyinjiramo bene data. Nibyo byose wikora, yabishatse ntiwabyemera. Umwuka uhumeka mu mazuru yawe uguhaye, ibishatse wakuvamo. Ibyo byose ibyaha ugotomera nk'amazi, byabura ukajya muri bomboni ntinemere kupfa, ukajya gufata umwuka uwuhashye, ukawishyura, ukamenya agaciro k'umwuka. Utagira ngo abarwayi bawuhaha niko bakoze ibyaha bose. Nuko maze kurya ngo senge birananira, nibaza icyaha nakoze, nkumva imbere y'Imana ni umuntu utagira ubwenge, numva ameze nk'umuntu wasambanye hari cyangwa uwisha abantu. Nibaza icyaha nakoze biranyobera, nigira inama yo gufata amasengesho y'iminsi 3 ndyama ndasenza. Ariko bucya nayatangiye, narangije umunsi wa gatatu, nari nambaye ishati, ubona umugabo wambaye ikanzu yaraje kumfata ishingo mu ijosi, nta mbaraga yashyizemo, ariko yafashe ishingo, numva ndi kubura umwuka. Arambaza ngo mbwira uwaguhaye uburenganzira bwo kugabura imitobe, nimbabarira mwami. Asa nundekuye, arongera arafata mu ijosi bwa kabiri, arongera arambwira ngo mbwira uwaguhaye uburenganzira bwo kugabura imitobe, nanjye ntimbabarira mwami. Asa nurekuyemo gato, arongera arafata, none numva ngiye guhera umwuka, ngiye gupfa neza. Kandi mu bigaragara yamfataga buhoro pe, nta mbaraga namba. Nuko ariko nuko yafataga mu ijosi, arambwira ngo mbwira uwaguhaye uburenganzira bwo kugabura imitobe, nanjye ntimbabarira mwami. Arambwira, arandekura, arambwira ngo Eliya yarankoreye, n'ubu turi kumwe mu ijuru, namuhembye ubugingo buhoraho. Ariko arambwira ijambo rikomeye, arambwira ngo hari ibikona, nashimye ko hari ibikona bimufasha umurimo.
bimugemurira inyama n'imitsima. Arambaza ngo mbese mwana wanjye ibyo bikona byabonye ubugingo? Nanjye ntihoya. Irambwira ngo mu murimo wanjye nashimye ko injiramo ibikona ngo bize bifashe bayiri y'umurimo, ariko nta bugingo biteze. Bene data nshuti z'umusaraba, hari abantu bari mu itorero, hari abantu bari kuvuga Yesu, hari abo bita abashumba n'abapasiteri ariko ari nk'ibisiga, hari abakirisitu banitanga ndetse insengero zikubakwa bakitanga mu bikoresho by'amakorari bikaboneka, ariko ari ibisiga Imana yemeye ko byinjira mu nsengero bidateze ubugingo, bije gufasha abayeri y'umurimo ngo umurimo ugende neza. Wewe uri kunyumva, Uwiteka gushyigikire. Imana yera yo mu ijuru nizemere ko ubigikona gifasha abayeri y'umurimo, ahubwo uzabe Eliya bagufasha umurimo. Nigarukire iri jambo ryavuze ngo ndumuzabibu, ijambo ryavuze ngo ibyerekeranye n'urutoki, byo muri Yesaya igice cya 5 umurongo wa 1 kugeza ku wa 4, ngo reka ndirimbire umukunzi wanjye indirimbo y'uruzabibu rwe. Umukunzi wanjye yari afite urutoki rw'uruzabibu ku musozi urumbuka, ararutabirira rurimburamo amabuye, aruteramo insina y'umuzabibu y'ubwoko bwiza cyane, arwubakamo inzu y'amatafari ndende, acukuramo urwina, nuko yiringira ko ruzera inzabibu ariko rwera indibu. Yemwe baturage b'i Yerusalemu mwe, namwe bagabo b'i Buyuda, nimudukize nge n'uruzabibu rwanjye. Ikintu nari ngwiriye gukorera uruzabibu rwanjye nasize ni ikihe? Ko nari niringiye ko ruzera inzabibu, niki cyatumye rwera indibu? Mwakire neza ijambo ry'Imana. Bene data nshuti z'umusaraba, ijambo ryavuze ngo reka ndirimbire, n'Imana iri kuririmbira urutoki, ngira indirimbo y'uruzabibu rwe. Umukunzi wanjye yari afite insina y'umuzabibu y'ubwoko bwiza cyane. Uwo mukunzi ni Kristo. Data wo mwera mu ijuru yaririmbye indirimbo avuga ati umukunzi wanjye yari afite insina y'umuzabibu y'ubwoko bwiza cyane. Iyo sina ngo arayizana ayitera mu murima urumbuka. Imana igutoranye yabonye uri ubwoko bwiza. Imana yagutoranyije muri bene wanyu, igutoranya mu miryango, ku misozi aho utuye, ibona uri ubwoko bwiza nubwo abantu bagusuzugura. Mu Kristo mwene data Imana yabonaga uri umuntu mwiza, ngizana mu murima urumbuka, ikuzana mu itorero. Ariko bene data muzabaze rwa rugendo rw'abakatolike twakoraga rugikibeho n'amaguru, abapantekote turukoze muri iki gihe, bamwe bagaturuka i Kigali n'abandi hose intara z'iki gihugu, twende twameje guhura nanone Gikongoro nubwo tutagikibeho. Mu izina rya Yesu aricyo kitujyanye tugiye gusenga, tukagenda dufite uriya mutima wo gusenga bw'Imana idutabarira ubugingo, ibabarira abari mu isi yose. Ndababwiza ukuri bene data, ukuntu dufite umurimo urumbuka. Bamwe twava i Kigali twagera i Muhanga, bamwe batangiye kubatizwa mu mwuka wera. Twajya kugera i Butare, bamwe Imana yabaha promotion yo kuguruka, bazajya kugerayo bamwe baragejejweyo n'umwuka w'Imana. Umurimo wacu urarumbuka, kuvugana n'Imana ntibigombera umunsi wose, ubwo benshi bazi ko Imana itakivuga, ariko Imana iriho kandi iravuga inarakora. Yego sivuga buri munsi nguko bamwe babitekereza buri kanya, ariko iyo bishatse ivuga ari ngombwa kandi ikavuga ibikwiriye. Ntago ari bimwe by'abahanuzi birirwa bavuga buri kanya. Imana iravuga. Nuko yavuze ngo ayizana mu murimo urumbuka mu gakiza, aho abantu buzura umwuka bagahanura, aho abantu umwuka w'Imana barondoramo ibibi bakashobora kuba bagira umusaruro. Ngo arayitabirira, aratabira. Iyo mubona bigisha babanyura imbere, abapasiteri, abashumba, abavuga butumwa, abahanuzi, makora araririmba, abahanzi, burya Imana ibiri gutabira kugira ngo utazagira icyo witwaza. Kandi twebwe impamvu tutisiga no kwitukuza ibyo byose tukagira isura karemano, bene data, ntago twitukuza, kuko kwitukuza ni cyaha kizarimbura abantu. Ndababwiza ukuri, ubikora wese, umuntu wese wisiga amavuta atukuza ntazabura kurimbuka, kuko iyo sura uriyangiza ubwiza bw'Imana. Nuko
ntabwo ibyaha ari ugusambana gusa n'ibindi byose bibishoreye, abo nabo bazabura ubwami bw'Imana. Nuko Riziki rero ahangaho ndacyakomeza, twebwe ntabwo tugendera mu mahirwe ya nyuma, duhagaze ku ijambo rivuga ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa babishakishe gukora ibyiza badacogora. Iyo ukora ibyiza ni ukuri bikuzanira agasura kazima. Ku bantu banzi, muranzi neza Riziki ukuntu nasaga mbere, ndetse mva muri puberi nari meze nk'agakecuru, nari narapfapfanye, ariko ubwiza bw'Imana bwanjeho, nanjye mbona Imana irampinduye ukundi kundi irankarabya mvuye muri puberi. Ko bugenda bucya mbona Riziki mpinduka nta kintu nakoresheje bitagombereye n'amavuta, kuko Imana y'ubwayo yarambwiye ngo aricyo nkoze ku ruhu rwawe, ku mubiri wawe, na n'ubu kandi ntirarangiza, iracyakora imirimo. Imana ihimbazwa. Nuko irimburamo amabuye mw'abagabo mwe, Imana yabarimbuyeho amabuye abagabo b'Abakristo, abagabo basenga b'abanyamwuka. Abenshi banywaga agatabi ntako bakinywa, abandi banywaga agacupa ka mitsingi ntako mukinywa. Ngira ngo bamwe n'uwaguhereza icupa rya mitsingi ngo urigerane ku muhanda, uri pasiteri cyangwa mwarimu w'umudugudu, ntiwabishobora. Uri umuvugabutumwa muzima, urigerane muri Nyabugogo, urigerane i Uganda, i Kampala, uri umuntu ukijijwe neza, wavuga atabamboranira icupa batekereza ngo iki rya wisiki kandi nta nzoga irimo. Umukristo ukijijwe nta wagutuma Pridase ngo ushobore kuyizana. Nuko twikomereze kubw'icyo kintu. Imana yo mu ijuru, Imana ishobora byose, yumva gusenga kw'abera, irimburamo amabuye. Imaze kurimburamo amabuye, ya Mana yera ngo urwo rutoki ahasigaye icukuramo urwina. Ngo yarucukuye yizeye ko agiye kubona, yabanje yubakamo inzu y'amatafari ndende. Kubakamo inzu y'amatafari ndende bishatse kuvuga ngo yadusumbishije abandi, twaramenyekanye, idusumbisha abandi gute? Uzacungwe abarokore, twajyaga tugenda mu nzira tugiye gusenga, bamwe bagiye no mu butayu, tugahura n'abasinzi n'abapagani bakadusuza ati ariko buriya muradusengera. Ariko sindabona umusiramu basabye gusenga kandi basenga 5 ku munsi. Sindabona abagikiwe bavuga ati natwe mudusengere. Twebwe ariko twebweho hano hanze badufitiye icyizere 100% ko duhura n'Imana sa. Imana nyamana ariyo mpamvu badusaba kubasengera. Inzu y'amatafari ndende ko ari basha kuva i Kigali ikajya Cyangugu, muri abo bagiyeyo nta numwe ugira icyo apfara n'Abanyacyangugu cyangwa se Abanyagisenyi baji Kibungo, bapfa ko barabandike ati tuzabasura bene data. Inzu y'amatafari ndende bene data. Yemwe bagabo b'i Yerusalemu, bapasteri n'abashumba ntacyo muzireguza, bavuga butumwa ntacyo, bahanuzi, Imana igezaho gutanga abagabo, ni mudukize. Kintu nari nkwiriye gukorera utoki rwanjye nasize ni ikihe? Ko nari niringiye ko ruzera inzabibu. Nukuri kose yemwe we, ibitoki bikaboneka, kwa muganga mukakora imirimo myiza, mu nzu z'imbohe mukerekana abantu bakihana, indaya zigakizwa. Ko nari nzi ko mutazambura abantu, nari nzi ko mutazafata inguzanyo ngo mube babihemu, nari nzi ko ingo zitazasenyuka. None ubimanza nyinshi mu nkiko nizabadevorushije. Rwose koko ikintu nari nkwiriye nibagiwe ni ikihe? Niki gitumye abagore batanyurwa n'abagabo koko bakahitamo kubasambanira bararikiwe ubutunzi bw'isi butagira nyirabwo, agata umugabo ngo numukene, ngo siryo sezerano rye. Umugabo agata umugore ati ntago dukwiranye kubera ko Imana yamuhaye akazi keza. Iki umurengwe ni ubabujije Imana, ni ubabujije ubwami bw'Imana. Nikoye mwibuke Imana ibwira Abisirayeli mu gutegeka kwa 2 mu bice 8 iravuga ngo muramenye ntimuzibagirwe, ntuzibagirwe Uwiteka Imana yawe yagukuye mu gihugu cya Egiputa. Ntuzibagirwe Munyarwanda, Murundi, Mutanzania, Mukongomani, ntuzibagirwe Munyafrika, Munyakenya, Munyafrika y'Epfo, ntuzibagirwe Munyamerika, Munyaburayi, yewe nawe uwo muri Aziya. Ntuzibagirwe Uwiteka Imana yawe yagukuye mu gihugu cya Egiputa.
mu nzu y'uburetwa, ikakujyana muri cya gihugu i Kanani, ikagucisha mu butayu burushaho gukomera. Ni ukuri ubwo umaze kubaka amazu ntiwibeshye ngo n'ubwenge bwinshi ufite. Hari abakurusha gukora batigeze bagondagonda n'ikiraro, ariko wowe ukaba uri muri etaje, ukaba mu ma etaje, uramenya ukabuhinga weza. Ntuzagire ngo nuko uzi gufumbira, nuko uzi guhinga neza. Hari abafumbiye mu buryo bwose ariko biranga birarumba udusimba turabirya. Bene data ni mwihane, turi mu mwenda. Niba ari ikintu gitera ubwoba ideni rirahangayikisha, rigutera guca mu nzira utateguye. Iyo banki ivuze ngo ije kwishyuza umuntu, ije guteza ibyawe cyamunara, nyiri gutezerezwa cyamunara aho yaba ari umugabo, nta biryo warya ngo bikuryohere. Ntago umugore nubwo yasasute ntiwaryama ngo ususurukirwe unezerwe, kandi uzi neza ko bazaza kugutezereza ibyawe. Ntago urahangayika, ideni rituma ushaka iyindi nzira. None ko Imana ije kubaranwa namwe, bene data, murishyura iki? Kabahize imihigo mugiye kongera guhiga indi bitagishobotse. Niba utarahiguye, utarabaye umwizerwa mu mihigo ya mbere, uzaba umwizerwa mu mihigo ya kabiri. Tugiye gusenga, ariko buri wese yibaze ngo nta deni ifitiye Imana. Mwabagore mwe muri kugise, banza wibaze. Urwaje umwana mu bitaro ntacyo wahize. Ibaze urugo rwawe rusenyutse, imiryango yaguhagurukiye, banza wibaze ubwira Imana turamutse undengeye. Abishyuriwe amabanke kredi, Imana ikabishyurira za kredi mu mabanke. Ibuka imihigo wahize, kabona ibyawe ntibigiye. Buriya ugeze hehe uhigura? Abimana yakuye mu buhungiro mukaga n'amakuba bari kureba intumbi, mugeze muri guhigura. Muhembye Imana iki? Icyo muyituye ni ikihe? Nuko reka dusenge. Uwumva wese aho yatakaje ahigurira Imana, agerageze gushyira mu bikorwa, kuko turi mu mwenda mwishyura amadeni. Mana yera, Imana iteye ubwoba yo guhindirwa umushyitsi. Turimo ideni ritari ry'umurenge, umurenge saku, amabanke runaka. Turi mu mwenda wo mw'ijuru, kuko ari byinshi twakwemereye. Hari abemeye ko nubashyingira bazagukorera. Hari abagusabye amazu ngo bakuye mu bukode. Hari abagusabye ibyo kurya ngo nubagabura bakarya bagahaga. Hari abagusabye ngo nubakura ku bisasiro by'uburwayi, mu mibabaro, mu kaga, Mwami bazagukorera. Ariko abenshi baradamaraye, baribagiwe. Ndakwinginze ngo ugaruke ku bitekerezo, kubw'ijambo ryawe ryiza, ubahe kwicisha bugufi, bihane basaba imbabazi, bareke ibibi bagenderagamo, bihane kandi bagaragaze gushyira mu bikorwa ibyo bakubwiye. Kuko tuzi neza ko Imana ari itanga amasezerano, ariko n'abantu barayatanga mu makuba, cyane cyane abenshi niho baguha amasezerano. Shoboza abantu bose kwezwa no gutunganya, kugira ngo ubwo uzagaruka uje kureba buri wese batazakorwa n'isoni, bakabura icyo bavugira imbere y'ubwiza bwawe. Urakoze kubyumvishije, kandi abarwayi muri twebwe ubakize, abari mu kaga n'amakuba ubatabara, abashonje ubagaburire. Buri wese ahari mu rwe ruhande, haba no muri gereza, mu bitaro, muri maternity, mu ngo, Yesu uhanyure ukora igikwiriye. Hirya no hino ku isi abantu babona ukuboko kwiza k'Uwiteka. Urakoze kubyumvisha, ni mu izina rya Kristo Yesu, amen.